ayite nabasore babiri hano bakubwiraga ngo Zahara na Karimbo kabo gashasha ngira ngo kibabone tubona nyine no mu buryo babyina bakaraga mu byimba Jacob Banyakire dore ko ngiye ibintu rwose babizi ko yaba ari bya eh kiye umeze neza meza cyane ari piryo zina ayo mazina ngo ni kimurugwe sagara surozo ari uryo sivuga meza ntago yabi reka bivuge twa oya je numvishe riba risagara soro niba risoro wende ubishemo na sorwa ari wende ndi rwana meza zirusha rwa biziga ndi nyambo yo mu biri sagara sorozo n'umunyarwanda sagara sorozo mhm kwa komeje nanje ku magambo make ndi intwari y'imbaraga yaruboneza mbuga kimurugwe kimurugwe amazina se wose yego turabigenza gukagira Jacob ni byinshi fite cyane kugira ku mazina wirinde uja ku gitereza yo mazina ya kimurugwe ko mukiri bato mwabagabo mwe rugwe ryaje rite kwa kabaye witwa nka Calvin Kavin Twain, eh, Dior, Jimmy Dior, Christian Dior, tout le monde ko ayo mazina yaje gute. En fait, duhere kuri Kim, ngende Kim akaba sagara. Wenda rugwe na solozo na mazina twa dusanga mu ya YouTube jiniriro, niko nabyita. Kuri Kim na sagara rero, twebwe kuva ahantu twabyirukiye, twabyirukiye kimisagara. Rwo twashatse kwitirira karitse twakurimo. Nuvuga Kim iyo biteranyije na Sagara bita biba Kim Sagara. Ah okay, that's my place too. That's my home. Rega nanje nanje niho nakuriro. Rugwe na Sorozo. Eh amazina yo. Eh rugwe ryo ni izina birumvikana ni izina ryo ryishyamba. Eh rugwe ni ingwe. Eh kintu gihuriye no gufataga kanu nyine utubyumva Sorozo Sorozo nayo yari umuhigi mu ishyamba umuntu abaye umuhigi amazina gusa ni abanyarwanda cyane cyane ubwo njye Kim Sagara kwa Jeff mu rugo rwose uko ngubwo ibyo bintu ubuse ari umupapa muzitwa Jeff Nzobe byatari utuye Kimisagara Jeff turakora na yitwa muzungu atuye hafi nyine izina numva ndizi ariko nawe mubonye na ubwo nawe papa murayibonye tu gusa nyine kuri kamera abantu babone kuri kabisa kabisa afite no mumetis reka twitangire turajya kuri Kim na Sagara nyine umuziki kwinjiramo wari mu wuhe mwaka cyangwa se umuziki mwawinjiyemo ryari umuziki twawinjiyemo ntabwo ari vuba ariko twatangiye dutangira kariyeri ntabwo twari turi kumwe nakoraga ukwanjye akora ukwe ahubwo igihe twe twihurije ni mu mwaka ushize 2019 mu mpera z'ukwezi kwa karindwi indirimbo yacu twayisohoye mu kwa 12 ya mbere mu mwaka ushize ubu ngubu rero tukaba twazanye indi nshya ari nayo twaje kumurikira abanyarwanda kabisa ikibazo aho ngaho mfite twatangiye tuvuga ko kuba mu muziki atari ukuririmba gusa hari amakuru dufite ko mwigeze kubyina nawe ahantu nibyo ibyo bintu ko mwigeze kubyina na mu ndirimbo za Papa Boss alemo na clipe za bikweretsa ariko oya nta rugari na clipe gusa ibyo bintu nibyo dushaka ko tuvugaho naho ngaho mujya muri uwo muziki atari uko kuba mwaririmba gusa icyo gihe bwo ni kera cyane hari nka ryari 2005 hayi 2005 nibwo twaje guhura n'umugabo The Boss Papa icyo gihe wenda yaratarafata iryo zina yarakiri alemu niryo muri iyo myaka bari bamuziho nabwo yari bosi ariko yaratarashira ibyo rindi so ni 2005 ndumva icyo gihe twaramukoreraga mu ma video clip ye ariko dufite na group yacu byinshi bya moderne bisanzwe kabisa wowe icyo gihe witwaga Jimmy muri Smart Boy MJ reka twigarukire uyu mugabo nawe yarabyinaga ariko ntabwo ari muri Smart Boy icyo gihe nawe ndi muri Smart Boy kabisa ibi bintu tujya kubiganiraho idea muri abantu babyinnye muri concours de danse zitandukanye ubu kugeza ubu ngubu muzika mwaje gutekereza gute kuba muri uwo mwakwerekana amajwi yanyu amajwi yacu
ibisanzwe byo tuya dufite impano yo kubyina impano yo kubyina gato yifite kuko naho twegeraga tubabanyuma twabaga turabambere mu bintu byo kubyina ahubwo twese kuvuga ati hari ikintu kindi gikenewe katongerero ni kingi cyari umusaruro biri bubyare ukomeye cyane twongera ibibintu bamwongera yo cyo kuririmba kuririmba tunabyina wowe utangira carrière yawe wenyine ubwo mutarakora group yari nka ryari icyo gihe nge natangiye muri 2003 2003 nayo ndi n'umwana muto cyane yafashaga ba MC Mande ma festival KGB icyo gihe nyine nabyinaga ama video yes tabisi na bari nese ubu myaka 17 turi mu game ikibazo tukiraho nga ubu hari umuntu ushobora kubyinira mu ndirimbo ze cyangwa no buryo ubikora kujya mu kubyina bisanzwe atari mu ndirimbo zanyu wewe ukunda kubyinana kubyina kubyina hari abona afashije nkajya mbabyina mu ndirimbo zabo ariko hari gihe nageze ndavuga ati nanjye ka mu mwanya talent yanjye nongereho n'ibindi wewe na mugenzi wanjye tugira ikintu dukora gusa ahubwo ikindi dufite mwunganiye nuko twe dufite ababyinnyi dushobora no guha abandi bakaba babakoresha mu gihe babakeneye hano hari ikiganiro gifite ama content bivuga ko mu gifite twe ntabwo twabyinira ariko dufite club nini ishobora kugenda gufasha abandi bahanzi yaba bavuye hanze yaba bo mu gihugu na kibazo Jimmy ubu kugeza ubu smart boy gundi herezo ryayo ni iri harya bro we group yaryaye witwaga gute group yanjye nagiye muri good guy yabatoya ndayiformangira aho ngaho nyitana ku boy yari good guy nyita ku boy njyana mu marushanwa turatsinda biri aho ngaho azaza drew here ni group za kera kabisa smart boy iherezo twavuga ko yibagiranye cyangwa iracyari Smart Boys Smart Boys kuko uvuze ku kintu cy'uko mu gifite yabo babyinnyi yawe matsinda bituma Smart Boys yo yarangiranye n'iyo myaka yego ngira ngo ikintu cya ubundi ari twarakoranaga ari muku twarakoranaga ariko twajyaga no muri ayo marushanwa yabagaho yaba Maison de Jeune yaba Stade ari ibintu bya Street Ball ni Street Ball ni Street Ball yajyaga ibangaruka mwaka nayo twayiryagamo n'izindi concours de danse muri rusange rero nyuma aramarushanwa cyane cyane kuri mezuho byari bishyushye kurusha andi makaritsiye kuko ho buri jeu de vacances buri mwaka byarabaga abanyeshuri bose buri kiruhuka ho kiruhuka buri kiruhuka noneho byaba muri grand vacances bikaba karusha rero icyo gihe groupe yacu yabaga iya mbere cyane yabaga iya mbere guhera mu gihugu cya mbere ya mbere bigera aho ngaho biza kurambirana abantu baza kubirambira babirambiwe nibwo yaba akantu k'agakoryo k'agakoryo ngo turi gusasa inzobe aho akantu k'agakoryo ndabyibuka icyo gihe umukuru wa Kimisagara yari Senga Donasi twarakoze yarangije aravuga ati mwebwe rap yanyu yabaye ya mbere ariko kugira ngo nandi maguru patazabibona nabi bahita bacomeka mu izindi groupe so rero nk'umwana urabizi arenge bakura icyo gihe nari narakura ari uku kwivumbura bizi umuntu ari umwana arivumbura tu twabibonye nabi njye byahise binci intege icyo gihe nahise mba nkuretse kubyina nawe nabihagarikiye byari muri 2007 ubu urabiretse mba ndabiretse ubwo na smart alewe yari yaragiye mbere kuko yaje kugira inshingano baje kumuha akazi akazi ke yaje kugira izindi nshingano zitamwemerera kuririmba kubihumba umwanya bamutoye kabisa bituma rero ahita asa nk'ugiye dusigara twenyine n'abandi bamutabazi twakorana icyo gihe so nibwo rero byahaje kuzama ku kabazo ducika intege tubona dutangiye kuza mu myanya y'inyuma ducika intege nyine tugenda dutata smart birarangiye umuziki wa winjiye mute 2007 icyo gihe nahise njya kuririmba 2008 batangiye kuririmba cyangwa 2002 nubundi cyo gihe no muri smart twararirimbaga kuko nge ndirimbo ya mbere nakoze nubundi ni alewa yudukoreye twayikoreye muri Kiruru 9 sinzi nimbyo studio wa bisi ndakorwagamo n'umuntu bitaga Sly Touch niba dukoreye ndirimbo yitwaga Smart Boys yo ndirimbo ya niyo ndirimbo ya mbere twakoze ni nge waririmbyemo ariko yitiriwe group yes urumva byari 2006 gutyo niwe 2007 naje gukora carrière yanjye mura groupe no mutipe bita Chris Chita ni numu producer nimba ari no kureba ikiganiro ndamusuhuje gusa ashobora kuba atari hafi aha amakuru mfite nuko wenda ashobora kuba ari za Kampala ariko twaje gukorana groupe nawe ni uwahaki Kimisagara mu Muhima hano ku Muhima groupe yarafeyirinze kubera ubushobozi kubera ubushobozi twarakoraga ariko indirimbo ntizageraga aho dushaka kubera ikibazo cy'ubushobozi twaburaga uburyo bwo gukora ama videos twaburaga uburyo gukora ama promotion n'ibindi nabwo ducika intege turafeyiringa kabisa nyuma rero 2012 nibwo nge naje gukora nkanjye ku giti cyanjye so indirimbo nziza yitwaga Listen to Me yagerageje kunyuraho
n'abantu bagerageza kuyimenya ariko nabwo mburu ubushobozi bwo gukomeza cika intege ubwo rero nyuma naje gushaka uno mutipe ndavuga ati ubu ngubu rero wowe musaza ubona ko ibintu nagiye nkora bikanga nawe ugakora bikanga ariko abihuje hari ukuntu bagira imbaraga kurusha uko umuntu yakora runo kabisa nibwo naje kuzana mugenzi wanjye kubera ko muzimo imana afite ubushobozi byaha ibyo ntashoboye yamfasha na ibyo adashoboye namufasha tubona ko twakora ikintu kandi kikagera kure nibwo rero twihuje mu mwaka ushize mu kariyeri yacu kumeza gutyo yabiciyemo ubu ari abantu ujya uhura nabo ba smart boy nabyinaraga kera cyane cyane ariko abakobwa arabikubona abakobwa busimba bona ariko abahungu ndababona eh abacya mucyo abakobwa bo bagira ibintu byinshi bagiye ko bakonje bagiye abakobwa bakunze kugira inshingano mbere y'abahungu sinzi uzabire no mu rugo ari ukuntu mushiki ubu ufite dushiki twaye duto ariko tukazagenda tukagusiga tukagira izindi nshingano tukabura so narashaka mbere yawe kabisa murihuje rero ajya kubira urundi kuno bihuje mwari yuje byari byaranze n'ubu byaranze twese nyine twese byose byaranze twese byaranze ariko reka turebe ko twembe byacamo mwahuriye he mwahuye mute nyuma yuko mwese mwaje mwahuje mute kuno twahuje even Jimmy n'umuntu nakundaga kujya kureba nakunda kujya kumureba muri gucya zinagamo uramwiga kera yabyibuka kera yarabiciye icyo gihe nitwaga Wera Son ariko wewe wari Wera Son kabisa gusa ibyo bintu nyine kuva byahura kuva muri afro nabyinaga afro cyane abyina choreography ariko ziri pop twakoze bya bintu byivanze bya bya kintu kirimo cyane kabisa mu muziki niho nshaka ngo mwahuye mu tangahuriye kuri studio mwahuriye mu myitozo oya tuje uyu tuziranye iyo myaka yose urwo rugendo rwose no muri smart yaje kunyuramo yanyujemo igihe gito ariko nawe abyinitsa yo iyo mpete cyo cyo samani cyane yakoraga amakuru menshi cyane ari rero kuko yari umuntu wiyumva akabura urabona nta bihanga bibiri mu nkono imwe mico gihe muri groupe hari ukuntu habaga arimo kongwe sinzi niba ubyibuka nari kongwe kuko njye naratoje amakuru menshi naratoje muri bad naratoje mu ntara nagiye ntuza amagroupe akomeye ndetse n'i Kigali amagroupe yari arimo akomeye menshi naratozaga so kumva nari kongwe uyu nguyu rero nawe aho yari kongwe yari kongwe so rero yageze ubwo abona yuko byaba byiza nawe agiye gukora itsinda rya ariko mu kumenyana icyo gihe cyose kuva 2005 twari turi kumwe ahubwo guhuza igitekerezo cyo kuba twanaririmba nibyo bije vuba ariko kuba twari tuziranye ubushuti bwo bwari bwo bwa kera ni nayo mpamvu twahisemo kuba twakwihuza reka twigire 2012 twihuta cyane kugira ngo tutaza gutinda kuko amakuru yo ni menshi 2012 muri ihuje 2018 2019 n'ikirego mu mpera z'ukwezi kwa karindwi ko hari ko byari byatinze mpera z'ukwezi kwa karindwi nibwo twahuye tuganira kuri icyo gitekerezo indirimbo dukora indirimbo ya mbere none isoka mu kwezi kwa 12 2019 muhura bwa mbere wavuze ko ubushobozi n'ubundi bwo kuba mwakora izo videos n'ibiki byose bitari bimeze neza ariko muhita mukora indirimbo nk'iriya kubaba ifite ishusho ryiza mwambaye musa neza ngira ngo tuwanarayibonye natwe mwari mugiye no kunyura hano nuko wenda habaye impinduka bitewe n'imikorere n'iki ariko se ubushobozi bwavuye he ko mwahisemo gukora ibikorwa byiza ubushobozi ahantu hambere bwavuye ubushobozi twabwishatsemo kabisa icya mbere twabwishatsemo twebwe ubwacu hamwe n'icyizere twari twifitiye nubundi hari ukuntu umuziki ubundi umuziki mbona nta ujya kumera nka droge hari ukuntu iyo wawukoze ugukurikirana umuziki waje kudukurikirana tubona ko tugomba kuwukora so ubushobozi twaje kubwishakamo rero tugenda tubika amafaranga make twari twamaze gukora akabageti kajyanye n'ukuntu twasohora audio na video audio nziza ku muproducer mwiza na video nziza tubona amafaranga akenewe n'aya tugenda tuyashakisha amaze kuzura rero nibwo twahise dukora igikorwa cya mbere kabisa ariko ubushobozi urumva twari twabwishe ari mwabushyize hamwe mufatanyije indirimbo yanyu ukiyibona hariho fata ku mavuta presence ibintu nk'ibyo ndetse njyewe ari nabyo byatumye ngira akantu gatuma nibaza ese fata ku mavuta yafashije Sani uyu munsi Sani ntago abivuga neza ibyo bintu ari gagagaera ibyo bintu ntago abivuga neza fata ku mavuta yaravuze iki mu muziki wa The Connected kuko mwatangiye mwitwa The Connected
deconnected ikintu byari bimeze kugira ngo duhore nafata ku mavuta we yabonye igikorwa turi gukora aravuga ati nanjye ndashaka ko icyo gikorwa twafatanye ntabwo yaje nka manager cyangwa aze mu ndi muntu oya yaje ari umuntu umufatanya bikorwa urahumbya yaki ko finga yimenye like na ko finga zame na umufatanya bikorwa aho ikibazo ni kubaza iyi ndirimbo yanyu iyi YouTube channel yanyu atwe na YouTube channel dufite Eh, nicho cyabaye ikibazo. Nayo dufite. Nayo yabafashije mu gikorwa cyo kwibashira kuri YouTube channel yiwe. Eh, kuko twe nayo kugeza n'isaha nayo dufite. Okay, yari promoter. Yari promoter. Ako muri team nago yari manager. Eh? Yari muri sanitary promoter wacu. Oya, ubu ngubu dufite noneho dufite management. Uyu munsi dufite abantu badushigikiye, mboneho nakanya sinzi nimba nana ita nshimira umukuru wacu ari we the boss papa umuvuga turi muri rebo yitwa the boss papa ni nuyihagarari ni the boss papa uba wenda kubatamenye wari we ni we alemu ni nayo indirimbo yacu ni naho iri kuri YouTube channel yego ariko kugeza uyu munsi dufite bimwe mu bintu facts zifatika zerekana promoter ko mwamwemere gute kugira ngo ibyo bintu nyine bibe byajya mu ndirimbo yayo ariko se mwitwaga deconnected uyu munsi murahinduye byagenze gute kugira ngo none murahinduye mwitwaga deconnected ngira ngo jewe munsi fata ku mavuta mamagara arambwiye ati je kukoreza abasore ati fite abasore kabisa njewe mfite urabizi bari kumwe na Gaera muri no minsi icyo gihe Gaera nawe yari arimo ndavuga ati abo basore rero hanyoreje ndi bonumva ni nziza na inyuje no muri show kabisa na Jacobine twaba ati no ndi muri sawa kabisa kugira ngo none muve muri iyo promotion cyase promotion yuko yabafashaga byagenze gute kugira ngo muve ndabanza nsobanura we na kuri iyo deconnected waruvuze deconnected nige kukubwira mushiki wacu igeze kubanza kutubwira ibijyanye na crew y'ababyinnyi n'iki nimba to twabyinira izindi abandi bahanzi n'iki mubwira ko dufite crew y'ababyinnyi twebwe deconnected ni ya crew yose irimo ababyinnyi abo babyinnyi bacu nyine natwe turimo iyo crew niyo deconnected kuko ubundi niriya ndirimbo ku baba niriya dance kabisa niriya dance twa tuje kumurika kuko byose turabishoboye turashaka kujya dusohora indirimbo ariko ikagira na dance y'umwihariko so ni dance yacu ya mbere twari tugiye kwereka abanyarwanda rero iriya crew twakuranye iriya ndirimbo niyo deconnected ni ukuvuga igihe cyose umuhanzi wese waza agakenera umubyinnyi yaza muri deconnected n'ubira cyahari ntabwo yigeze isenyuka kabisa yaza muri deconnected tukamuha ababyinnyi ubwo icyo nicyo cya deconnected ngikuyeho noneho ikindi warumbajije n'ikijyanye n'uburyo mwashiftinze muva kwa fata ku mavuta nk'uko nabibonaga kuko we ubwe mu mvugo ye yavugaga ko n'ubundi yari abasore be n'ubundi fata turacyari kumwe fata turacyari kumwe kuko icyaduhuje n'ubundi ndifatana umuntu twakoranye nawe muri karitsiye burira nuwo mu burabona gitegana kimisagara na makaritsiye yegeranye fata tuzi tukira abana fata ibyo bintu byose byabaye yabagahari kabiso ya yishimiye kubona duteye intambwe tuje gukora so atwemerera ko yajya tuba hafi akaba yatugira inama akaba yadufasha kuko we amazi igihe kinini muri showbiz akaba yatumurika akatwereka ati hano bimeze gutya hano bimeze gutya so ni muri urwo rwego natwe twamwemereye gukorana nawe indi bimaze gusohoka rero twe na YouTube channel twari dufite turabanza bakizamuka nibwo twambwiye ati rero aho kugira ngo indirimbo isohoke kuri Instagram cyangwa se kwisura ku TV gusa ntabwo byagaragara neza ahubwo twebwe nta kibazo niyo washyira kuri YouTube channel yawe mu gihe tutarafungura iyacu nitwifungura indirimbo yacu tuzayishyiraho ibintu bikomeze neza ni na byiza cyane ndizera ko nta bibazo bizaba hagati ya management yafata ku mavuta ndetse na boss papa ibyo ni ibintu ngomba kwicara nkabanzaga nkamenya ikintu yose abivugaho umwe ni manager wacu undi ni inshuti yacu undi ni promoter ni promoter kandi akaba ni inshuti yacu njye muri management ikibazo ndi bubaze kihuta cyane ahubwo ngo muri the boss papa muri kumwe n'abandi bahanzi batandukanye Ribbon ni nziza cyane irimo abantu batuje irimo abantu batagirana amashyari
kuko buri ibyo bintu bikunze kubaho abantu n'umuntu ari kwiri aribwo iratuje ibintu byo byawo biba bipanze biba biteguye buri wese bafite ikintu bamukorera byarangiye kandi n'ibintu biba bibaze nimba ari amezi abiri cyangwa atatu mwese twese baba batuzengurutse turangiye ariko hari na gahunda yuko tuzakora turi hafi yo gusohora umuzigo ikintu namuganiraho cyane cyane iraribwo ikintu irimo irakora kuba dushobora kuba twakora ikintu turi nk'abanyarwanda Kugaragaza turi abanyarwanda umwihariko wacu nk'abanyarwanda iki kintu kikaba kigaragara ahantu hose ukabona ko turi abanyarwanda nako na kandi nako karimo ariko nkatwe kuko tugiyemo vuba muri Rarebo na kandi tugiyemo muri ibi bihe bya corona kimwe ariko niwe wasabye Alemu kukuba wajya muri mwajya muri Bosco of course kabisa buracyara abajamana ke turacyara abajamana ariko yagize izindi nshingano kandi ntabwo akiba mu Rwanda ntabwo hari ubu ngubu uyu barahaje ubu yaraje barahara ariko ntabwo bamukanda kumva rero ntabwo tusabana cyane nka muri icyo gihe ariko turavugana kabisa reka twigiye ku ndirimbo yanyu nshasha twihuta cyane akarimbo gashasha mwakise gute ninde wagakoze audio na video ndirimbo twahise Zahara ndirimbo video yakozwe na Faizo Pro kabisa ugikorana JP Legend JP Legend. Reka tukarebe twihuta Jacobine. Reka tuanze turi aka karimbo bakise Zahara. Tugaruke noneho duhita tunababwira nyine batubwira social medias ariko na YouTube nayo bayishake bino bintu bituma n'agaceri kiyongera. Alright, nyuma yo gukorera ibiceri ngira ngo ubonye umuntu ako Jacobine uko ibirasaza kwigisha kandi ishuti yawe. Igishinwa kandi igishinwa noneho ejo. Azubicho azira. Eh? Ibintu byaniha. Jimmy, harya ngo ni Kim na Jimmy ni izina ryanjye. Jimmy ni ryo zina rya ubundi giye wizi. Abantu ba. Ahubwo kenza njya kwita rugwe. Ngo none se ngo umuziki ngo ubikomeje gute nyuma Zahara dutegereza ibindi bintu. Byinshi. Byinshi birahari. Byinshi kandi byiza. Zahara irimo icyo gitekerezo ubundi. Hari umuntu ushobora kuba yikundiye imbyino ari kugireba ariko atumvise neza amagambo igitekerezo kiriya. Zahara irimo igitekerezo cy'abatware babiri abatware babengutse umugore nako abatware nawe urabyumva nyine n'abantu baba bari muri hejuru. Noneho babengutse umukobwa wo mu makaritsi asanzwe. Hari abantu bishiramo ko kugira ngo umuntu akundwe n'abantu b'abayobozi cyangwa batware ari n'ubundi b'abakobwa baba bari muri urwo rwego rwabo so kandi hari umwana uba ufite ubwiza butita ngo uri umuyobozi ngo uri iki bukaba bwagukurura so rero Zahara ni umukobwa mwiza cyane ufite inzobe atari bya bindi bajya bongeramo so niyo yadukuye niyo yakuriye abo batware babasha kumubenguka rero tuba turi kuririmba kuri icyo kintu wa mukobwa ufite ubwiza bukururu wari we wese butitaye kuko nayikunze ndi kubyumva neza ndize yako nabakunzi bacu bari kubyumva kabisa bintu biri kumvikana fresh cyane reka tubashimire mwe abagabo dutegereze ibikorwa mu gihe kingana gute ubundi twihaye buri mezi abiri video ariko ibikorwa byo ni byinshi tubone uko kubwira abantu bajya babona ibikorwa byacu ahambere ni kuri YouTube account ya The Boss Papa Zahari iriho banyarukiraho bayirebe bakore subscribe n'ibindi bikorwa byacu niho bizajya binyura ariko no kuri dufite na Instagram kabisa ariyo Kim Kim kuri M na ngomba jwijyaho na nyajwijyaho ni Kim gusa noneho na Sagara Kim hatagiyeho i kuri M na Sagara ibindi bikorwa niho bajya babisura